mbwira umugabo wanjye njye nawe turakundana kandi ikindi cya kabiri dufite n'ubu ukundana se mu bukwe yego of course narwo nahitwa mufite abana buriya aruzuye muri uriya mutwe we ariko arambona tu aha ari gushya yambwiye ko wagize accident utwite hanyuma ntamfa ni ukuvuga ngo n'umwana wanjye yaramwishe nawe urakubwiye ko dufite n'abandi dore ko yambyaje indahekana no kugira umuntu hafi nyine akanshajisha neza akaroneho sure mbanzanye wa hafi igihe cyose unyeneye ngira ngo I'm very sorry to your story but thank you ndamwica hasi hejuru ndamwicira nicyo kibazo barampfa Hey, just a surprise. wageze ute wowe iyo usanga muzima uburyo uburyo wikanga bigeze aho ngaho ugeze aho ute wowe ushyiraho umenya ute bambwiye ko nta mugore ugira iyi ni nde uri icyana come on reka gatoya uyu ni nde yasimbe kundi ibyo bintu uyu ni iki kukinjira ubuzima bwanjye isezerano none umuntu ukamuha agaciro urafata urafata umuntu muzima ugenda ukamugira umufuka ukamushyira mu uri mva gusa winywa basi ukanangira ukamugira umurambo uri kubeshya sheri uri kubeshya Thank you. Yeah, business. Nsabe ndamwe ibintu kusajya uruzanga wazise naziwa. ariko ni karibu Nibaye karibu. Sure. Utaranumira na rimwe. nzagutumira nyine dufite umwanya naguteguriye nawe urabizi ntabwo nabifuza kuhagira ngo utahatishe Okay. kandi urabizi ko gahunda dufite niya ikomeye tugiye gushinga urugo madamu urabizi ko yitabye Imana Very sorry. nyine guhumurizwa rero no kugira umuntu hafi nyine akanshajisha neza akaroneho Sure. Mbanzanye wa hafi igihe cyose unyeneye ngira ngo I'm very sorry to your story but thank you ibyo bintu bigatuma nyine kwiba umunezero w'aka kanya tuba dufitanye sibyo bisaba gukunda najya nuko sheri so I'm getting ready for my proposal thank you so mbagushimiye kubona ibyo warakunze and thank you for this time nzagukunda ibihe byose ntabwo nzabihagarika okay kandi rwose uri uw'agaciro ku buzima bwanjye thank you nawe bibi rero utambwiye ubwayo twose dutekereza ngaho reka dukore rwose ntabwo ari mu mvura muri sama rero gutegereza muri sama no mu matariki y'ibirayi nyuma y'uko kwa muganga tukajya twashyiraho gahunda y'uko twabikora okay umva muri iyi minsi ngiye kuyagurisha inshuti wanjye ni ukubashyushya ukamubwira amagati imikenyero bakayishyira hafi cyane turi kumwe se turimo kugenda ntabwo ushaka kugenda ntabwo nahaguma wayo kubera icyo udashaka kurara kandi ubizi neza ko n'ubuzima bwawe none se bakwiye zose zitonzira nawe umukozi wawe se ahari umukozi aba ahari ariko ntabwo ari yuko none se umukozi wawe ukiri kare ukwibye ntabwo wakwiye urugo umugabo agomba kuraramo kugeza igihe wongera mbese iyo wagiye mu kazi ko ugenda ukarara mu kazi iyo wagiye ahantu mu ntara cyangwa wagiye hanze wayi kubera icyo ugenda kubera icyo icyo gihe nyine wumva ndi muri gahunda z'akazi ndi hanze y'umujyi ariko ntabwo mpamvu yo kurara hanze y'umujyi kandi ndi mu rugo nzahara ariko ntabwo ari none nzaba ikindi gihe wowe mwiza ndagukunda nzaba gukunda ibihe byose sheri asante
Ada? We? Wahageze? Oh, injira. Shower you up. Karibu. Karibu. Mbona mnakayobekanye Amayobera byaganje cyane ako ntukacyatsanga nzizi Oh. ako wazingiye utumva nsanzwe mazi nyine mu muryango Niyo mpamvu bitakugoye. Umva yawe. bimeze meze po wese Umeze neza. Ni ubwa mbere ubonye. cyane ubwabo Ubwa mbere ubonye, n'ubwa mbere ugeze hano. Aha ni iwanjye. ndamenya ngo ni abantu heza kuba mu nzu nziza pe muri karitsiye y'abakire hano ni abakire gusa Yes. Biri aho ngaho. So, icyo nampamagariye. mba mfite amatsiko urukingira ngo ngire ikintu ubwira ku mugabo wawe mba ndi ready Aho wishyushye. ushaka kumva nyine ayo makuru mba mfite amatsiko Okay. ushaka nyine mbwira mfite amatsiko Umugabo wawe. Turakundana. ariko wapfuye yarihuse kuko umugabo wanjye Yeah. urakundana Yego. mbwira umugabo wanjye Njye nawe turakundana kandi ikindi cya kabiri dufite n'ubu. kundana se mu bukwe Yego. ajya gushaka undi mugore atambwiye se Oh. Biragutunguye. biranunguye cyane ariko ushaka kuba wenda atari umugabo wanjye uri kuvuga atari we nzi kuko umugabo wanjye yabikora N'ubundi ntabwo wabyizera. First of all narakwereka fact. aya nyereka rero niba ari ifoto nyereka uwo mugabo ushaka kuba atari we nzi atari uri kumbwira ntabwo mbyumva umugabo wanjye agiye gushaka undi mugore nabizi Uyu ni nde? Pre-proposal. Uyu ni nde? umugabo wanjye Uyu ni nde wundi? nawe muri kumwe kasi ndabona ameze neza Of course we do. But ntabwo aricyo naguhamagaye. we hanyuma sinye ukaba wamubwira ngo ubwire ko mufite ubukwe hano nyine uri kumubwira ibicyo Come on, ntabwo ndi wa mukobwa uzi uvuga ati njyewe ufite ubukwe n'umugabo wawe. No. Ahubwo icyo naguhamagaye cy'ingenzi ntabwo ngenda nyine ngo mbisuka uri umugore we. aho ubimenyeye Ureka gatoya. Njye nawe twahuye nk'uko nahura n'undi muhungu bisanzwe aranyapproaching in love. I accept kuko nabonaga ari umuntu w'umugabo ndetse kandi muri story yo yambwiye numvaga ababaje. Yagize umugore then aza kwitaba Imana. ariko gitashema njye ngo narapfuye ubu ndi umupfu yaranyishe nyine yaje kubwira ngo umugore we yarapfuye Of course narwo nitwa mufite abana. buriya aruzuye muri uriya mutwe we ariko arambona aho ari gushya Yambwiye ko yagize accident utwite. hanyuma ntamfa ni ukuvuga ngo n'umwana wanjye yaramwishe nawe urakubwiye ko dufite n'abandi dore ko yamubyaje indahekana Umubyarira. uramutwitiye none Oya? Ntabwo nari ngiye kubitekerezaho. Igihe binsabaga narabyemeye habura umunsi umwe ngo tubibe kuko uri kumva ko umuntu aba ari seriye umuntu ukubwira ibintu by'ubukwe umurenge n'urusibeje. Nibwo nabonye muri yawe yuko utigeze upfa. ngiye warampamagaye ngo nshaka kuvuga ku mugabo njya ngo agiye nko kumufunga njya ngo agire ikintu cyabaye kidasanzwe kumbi n'ayo marorerwa n'ayo mabi aba arimo nga nyine can you imagine umuntu w'umugabo nguriya undi ariko ntabwo ari bunyine akamfata akanyica Ntabwo ari wowe wenyine yahemukiye nanjye yarampemukiriye. hanyuma rero ngira icyo wamamagariye vuba nawe kuko ndumva n'umujinya uri kunzamuka nagira vuba Bikwiye kujya kure kujya kumureba kuko agiye kuza kundeba dusohoke. arakataje ngiye gusohoka rwose Ariko impamvu namusabye ko aza kundeba no kubera nta mafaranga nayo nyabona mu rugo ngendaga njya udushyimbo
sometimes nkabura ntama nayo mavuta kumbi vuga dufite crise yirwa mbwira ibibazo nk'ijana aya gushoramo cyose ikibazo cyane wasanga ninza ari wishyura of course kandi ari hafi kumwezi mtobe ako birumvikana nje gusezerana se hanyuma ngambwira rico amumagariye icyo nagushakiraga rero nuko nanga gatanya nyine nkaba harugari mugakuruka ubukwe niki mbwira vuba icyo nagushakiraga uri gatoya njye ndashakaga yuko nanjye ubwanjye maze kumurambirwa birangire agiye kuza kundeba mu gihe before yuko tugenda aho twari tugiye ndamubwira yuko mufitiye surprise iyo surprise yaba ari wowe nawe umwe agiye kunyura okay ntabwo nabyize ugiye kumukora surprise aba ari wowe ndamwica hasi hejuru ndamwicira nicyo kibazo baramfuye no mwicara ngaho ariko urupfu uburemere bwo kuza akubwira ngo narapfuye ndiho ariko ibaza ari wowe bakoze umugore sibyo uracyari umukobwa tuganire noneho kuko ngo twaganira bumva uri kuvuga ibintu bizima ibaza wowe uri umukobwa uri umugore uri mu rugo nk'uko nduri mufite abana 3 birirwa hari urera wara mbese nawe urabyumva nyine mu rugo w'urugo ndabyumva wararushye bizi nanjye before bakakwita umupfu nanjye twashakanye gameze neza nturi umukobwa umeze neza byatanje ako dushakana mbona kuzi nyine akakuzi azi icyo gukora afite ubwenge kumbi ubwo ni ujya baramuvomyemo nawe twibeshya ko wantu bityo binara character cyangwa uburyo bagaragara nge ikingenzi ni kujya kumuza nawe ndaprofise ahubwo mugiye vuba okay by the way niba byakora wowe nyene cyabwiye ka yahageze kuko twa tugiye gusohoka azi yuko turi buhorera hanze abaje kugutwara rwose ubwo banza amazi okay kanyagusigiye gusura guma hangaha banza ngiye kumureba okay ubu kucyo narapfuye ndi umurambo twararushye ahubwo nizeye ko nawe rwose uzanirwa sibyo se ndabyumva mbere kandi ndabikunda beza aya tugomba gukomeza tugakundana vraiment tukagira icyo dukora kuko ejo hacu ni dufite byinshi sibyo tukabyara abana urukundo bibi ndabyumva babe kandi ndabikunda gusa nyine nari na propose uko hari ibintu tuzahinduramo muri bya bintu wambwiye bya decoration ku bintu by'ubukwe hari ikibazo bipfa kuba ari ibintu byiza bigushimisha umutima ndetse n'umuryango wawe baramubange bagomba kuba bameze neza urumva mukecuru bakaba twica ahantu hameze neza ntabwo nakora ibintu bibi urakoze babe gusa mfite surprise I have for you surprise kandi bebe abashitanye cyangwa kwereka unaweza ukaneba nijana na shida muhamagara nta kibazo sawa merci thank you amubwire Hey, this is the surprise. wageze ute wowe iyo usanga muzima uburyo uburyo wikanga bigeze aho ngaho ugeze aho ute wowe shyiramo yute ahubwo ko umugore ugira iyi ni nde uri icyana come on reka gatoya uyu ni yasimbe kundi ibyo bintu uyu ni iki kukinjira ubuzima bwanjye ubuzima bwawe rwose igitangaje nuko yamenye cyangwa ndi umuzima nibyo kubaza genda inshuti nawe ntabwo ubucuti bwawe kwemera kwinjira famiye yanjye ntabwo kwemera kwinjira famiye yanjye uyu nguyu wahindutse famiye yawe warambwiye ko nta mugore ugira oya don't touch me uyu ni umuzimu oya don't touch me uyu ni umuzimu ariko kubaza ndi umuzimu umusubize njye ndi umuzimu ariko wowe byacu byinjira muno naburetse gatuba oya winkora oya no winkora kunyinjira gutya ntagaribyo wagombye kubanza nakwinjiriye ute
nakwinjuriye none wayikuye iyo njye nawe turi gupanga ubukwe oya wait njye nawe turi gupanga ubukwe urashaka nzaza n'umuntu utazwi mu muryango abagabo mgawe umuzi uyu nguyu nakubwiye ko ari inshuti yanjye ahubwo uko icyo utambwiye ko ufite umugore oya winkoraho wambwiye ko yapfuye wagombye kunyumva wambwiye ko yapfuye urashaka ndi umuzimu narapfuye waranyishe uyu nguyu ni iki wanyishe uyu ni iki nyine asoni ukabagabo winkoraho tubware tutankoraho nabyo kukumva wagombye kunyumva oya nabyo kukumva bifata gutyo ntabwo babifata gutyo nakubwiye winkoraho mwahuriye ibyo ntabwo bikureba none nkora iki basi that's none of your business don't touch me what the fuck none nibyo ko tubyangije ibiki twari dufite gahunda twari dufitanye igihe wabyangije n'igihe wazanaga ikinyoma hagati yanjye na mu mubano wawe sebye we yo uri kugenda uvuga ngo narapfuye ko ndi umupfu abagabo baracyabaho uri kubinsobanurira ahubwo wececeka ndi umugabo ngashoye gahunda zacu zose ubu nanjye rimwe na rimwe uzavuga ko napfuye oya ntabyo nitumara gushaka ntabyo nakora ntabyo nakora nyegera unyumve urambabaje nyegera unyumve urambabaje pe mu buzima bwanjye nabwo nitsko nzababara bigeze aha thank you sheri oya nawe no witunga intoki ndi mugore udakabya utarengera oya sheri wingera warengerera iri na kare wikakaje none se soni nkora iki ukora iki usaba umugore wawe imbabazi wishe akiri muzima nta soni urica umugore urica umugore umuzimu ugenda nirwa ngenda mu muhanda ndi umuzimu ndi kwibona ndi umuzimu mu muhanda ntabwo nzigenda abagabo mbwa baracyabaho buryo wica umugore wawe mwashakanye imbere y'umurenge ndetse n'Imana nta soni ase utubashye isezerano nakubaho umuntu ukamuha agaciro urafata umuntu muzima ugenda ukamugira umupfu ukamushyira mu mva gusa wingwi imbabazi ukanangira ukamugira umurambo uri kubeshya sheri uri kubeshya ubu babana bawe barerwa n'umuzimu ugaburirwa n'umuzimu sometimes ujya urarana n'umuzimu ndi umuzimu nyene narapfuye naranutse si wanyishe kwitekawe umva yabaye nsko nzahura n'ibi ngibi gusigara usaba imbabazi umugore wawe abagabo nawe sinzikari kubabarira njye nawe njye mubabarira uko wanyishe ukanyica ndiho ntabwo nakwishe nta soni baby ntabwo nakwishe ayi ntabwo nakwishe sigari muvugana ndekura ngo sheri ndekura ibyo wabuze kubinyita kera ujya kuri gunyita bazima aho twahura se arakureba icyo si nicyo kintu kinababaje oya ntibakagombye kwifata gutyo njye kiri kumbabaza no kuntu wamfasha ukamvuga ukagenda uvuga ngo narapfuye ukaba ugiye gushaka undi mugore amagambo asura ari kuvuga ubusa kucyumva amagambo urasaba twahura urahazi nicyo kintu kiri kunyobera amabi yanyu tuba tuyazi amabi yanyu turayamenya none dukora iki reba mwana w'abandi wirirwa gushuka umugore yawe yarapfuye ngo nta mwana ugira we yapfuye atakubyariye ubu ufata abana dufite umuryango ndi umugore wawe abana barahari abana ngo nta mwana ngo nabyaye wungize ingumba nsobanurira neza gute ufata abana bacu ukavuga ngo sinabyaye ukangira ingumba ukanyica ukangira umupfu bigize icyaha ntabwo ari byo mu nzira ko sheri tujye mu rugo ngo iki tujye mu rugo mu rugo ujyanamo nande urajyanamo n'umurambo n'umupfu unukunukira wikumva ibyo bintu sirago urukumva ndikunukara wikumva amagambo sheri kurambabaje mu buzima wikumva amagambo ntukumva amagambo wigumya kumbwira ubwo busa amagambo se aya ni amagambo ni amagambo ibyo mwabagamo byose nari mbizi urumva ibyo wita ngo amagambo aya ni amagambo emera ko wafashwe waguye mu cyaha byemere urumva ariko uriya mukobwa ni imfura nzanamushaka mugurira akantu twicare duturitse champagne kubw'iki gikorwa akoze ntabwo nari kugenda mu muhanda nzi ngo ndi umugore muzima kumbi ngo narapfuye ntabwo nazi ko napfuye ntabwo nazi ko ngenda ndi umurambo wirirwa wanyisha ahantu hose ugenda ese ntabwo washaka ibindi bintu beshya wikora ibintu nk'ibyo urumva iki ni iyihe ngingo ufite iri bukurengera igatuma njye nawe tugumana nk'umugabo n'umugore kandi nanjye nakujeho mbona ukuze mbona uzi ubwenge ariko uri zeru ufite ahangaha ufite zeru uri na zeru bubaye na zeru reka njye nembwira abana bawe ko wanyishe ko nawe uri kuvuga ko utabyaye ndabibabwira oya ndabibabwira bakure bazi se w'ikibwa ibyo bintu bijyana mu bana ni ibyacu turi babiri nase mbyizo bijyana mu bana byari ngombwa kunyica byari ngombwa nyine kunyica ugiye guheheta ushaka n'umugore wa kabiri wamushaka ariko utanyishe sibyo
wamushaka na batanu wabashaka ariko utangize utagiye uvuga ngo yarapfuye ngo umugore wanjye ngo yarapfuye ubu ndi umuzimu muri kuvugana ayo ni amagambo ese abagabo mwabaye mute ayo ni amagambo ariko ntabwo mwashaka ibintu mugenda mubeshya bari abakobwa mutenze kwica umuntu ngo mwikureho urubyaro ariko ntibishyane mu bana ibyo bigarukira ngira ingengere bikurengere rero ituma ngumana nawe hejuru ko ndi umupfu urukundo ruruta byose ariko urukundo sheri uruki urukundo urukundo me and you urukundo ubu nguru rurahari nyine uriya se mwaye mururimo bigenza biti ararusenye none urangarukiye ariko yewe sha yakoza genda upfuta ntabwo abantu bagizongera kubona uko kameze kagabo kakabwa yaga mu bari kubikibwa pe